mbegi byishimo mfite byose ni nyagasani wenyine ubikoze shaka kuvuga byinshi ariko sinabimara ijambo rimwe gusa warakoze mana we Prince Thank you ibyo uhora unkorera Yesu nzamuha icyubahiro Thank you Papa thank you imirimo yawe mwami irenze uko nayivuga niyo mpamvu ngushimira Yesu nshuti nziza wampaye amahoro ndetse n'ibyishimo niyo mpamvu ngushimira Yesu nshuti nziza wampaye amahoro ndetse Imana kubw'uyu munsi Imana yagendanye natwe muri uru rugendo hari byinshi Imana yakoze bitari byoroshye we've been through a lot Imana yabanye natwe my love thank you for loving me thank you for choosing me uyu munsi nongeye kuguhitamo n'umutima wanjye wose n'ibyanjye byose ndagusezeranya kugukunda by'ukuri I promise to be your honest, faithful, and loving husband for the rest of my days. I love you so much. Amashimenshi. Aha, mutegere. Yavuze icyongereza gitandukanye n'icyawa muvuga butumwa. Ya reka twumve umukobwa nawe avuge. It's finally the day we've been waiting for. From the moment I saw you, I knew you were made for me. From the very first moment I spoke to you, you brought so much peace to my life that I never imagined. As we stand here today, I promise to honor you, cherish you, to support you in all your dreams, and to be your partner through every joy and challenge that life may bring us. I will celebrate your success and stand by your side. When times are tough, always remember that I will always be next to you, cheering you on and telling you how incredible you are. I choose you today and for all the days to come. You are my heart, you are my home, my greatest joy that I've ever felt. I'm forever grateful to be able to walk this journey with you, hand in hand, heart to heart, united in love and commitment. I can't wait to see what the future holds for us. May God be the center of our marriage. I love you today, forever and always. Wow, wow.
ntitwabakure ntitwambare ariko nyine gamuveyo cyane turahita dukomere Imana amashyi twese turashobora kwicara hanyuma reka mpamagare Revera Pastor ngwino dusengere hanyuma dukomeze gahunda
tugihagaze ndagira ngo protokoli dufashe ariko nyine gamuveyo turashobora kwicara hanyuma reka mpamagare Revera Pastor Ngwino dusengere hanyuma dukomeze gahunda.